Iyi minwa iyo nayikweduye nibyo bikurura abasore. Umve, mukecuru ntabwo azi ibintu bigezweho. Umwana yaje kwifotoranya isakoshi, abona abantu baba bamurayikinze. Umukobwa we yipositinga buri kanya ahengetse iminwa, yifoto pinki ni umwe influencer, agatuza arakararika niko gacuruza. None se ko mu mutwe nta kintu uba usanga bifitiyemo? Ugeze hano gute? Uru ni urugo mbanamo n'umugore wa gakobwa wigenda. Bano ba influencer sasa bafite, usanga nyine bafite ibigabo. Iyi sugar daddy wanjye, bivuze ngo mu bintu iyo bari kumwe banarata, buri umwe bavuga ati: "Njye mfite chéri umpa ibintu." I need to give up. Bariya rero ubonye uriya nawe yazamutse kubera ikibuno yari yagiye gukoresha muri Turikiya. Ikibuno kiba kinini, bituma azamuka, baramumenya. Yumvishije ariko bwa buzima nyine mujya mubona n'abandi amazimwe bari mu influencer. Ariko ngo Naomi ni umusitari cyane, arafollowingwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ngo ikindi ngo anaryamana n'umugabo wubatse witwa Daniel Kaluuya, umuha amafaranga. You guys know each other? Bivuze ngo mu bintu nyine biguha agaciro muri bano bakobwa, iyo bazi ko ufite nk'ikigabo cyubatse gifite amafaranga arenze ay'abandi, biri mu bintu bituma bagutinya, bakakubaha. Turiya muntu uzi kanaryamana noneho n'umukire witwa runaka.